Reka tubahe ikaze shuti bakunze abari Steven, nizere ko muramutse amahoro, nizere ko ibintu byose ari fresh sana, igitondo cyiza kandi nabifuriza kugira isabato nziza. Uyu munsi turi kuwa gatandatu ku itariki 15, ari nako nifuriza abadivantisite umunsi wa kabiri kugira isabato nziza, ubwo abasilamu nyine nabo ejo bazadutumire. Ikindi ni uko umunsi ngo hari match abantu bari buze kujya muri Stade Amahoro, Stade Amahoro ivuguruye, Stade Amahoro ngo isigaye yaka. Nabonye nawe David Marshall nijoro warayuhaciye rwose, wafata amafoto mbona hari kwaka ameze neza. Ntekereza ko uyu munsi abanyarwanda saa 11 baza kuba bayikandagiyemo. Ikindi ni uko rero tuba turi kumwe n'abatanga bagiye batandukanye mu kiganiro cyacu cya buri munsi. Turi kumwe na Inari Tours and Travel Agency. Inari Tours and Travel Agency bateguye tuwa bazakora kuri 29 z'uku kwezi. Ukwezi leta cyo 29, aho ku banyarwanda kujyamo rwose ari amafaranga make cyane, ni 48,000, ikaba ari tuyizaba mu Kagera. Nayo mpamvu bayise ngo Akagera Safari Adventure, izabera mu Kagera ku itariki 29 z'uku kwezi. Abanyarwanda 48, abo muri EAC 100,000, ndetse abo muri international people nari 175,000. Ayo mafaranga uzishyura abakubiyemo transport, game driver, expert guidance, photoshoot, lunch and soft drink, entrance fee, car entrance fee, ndetse na good vibe. Ushaka kwishyura rero wakishyura kuri code 94 34 33, ugatwara message yawe bakahita bagushyira kuri liste, cyangwa se ugahamagara kundi busano kuzo 91 94 33 33. Ngayo nguko ga David Marshall, reka dutangire amakuru yacu, ikiganiro cyacu cy'uno munsi. Kanyabayonga tuyimazeho almost half kwezi. Ndabeshya? Ntabwo beshya. Ukwezi kugezemo. Ukwezi ntabwo kubuze pe. Abantu baravuga bati Kanyabayonga ubundi ingiyi ni murumuna wa Sake, cyangwa ahubwo niyo mukuru wa Sake. Kubera ko ibintu byabaye Kanyabayonga nabyo byabaye muri Sake. Icyo ni kimwe. Icya kabiri turi buze kureba iby'inama rukokoma yabaye mu mujyi wa Goma, ikoreshejwe na twamwita ngo iki, chef d'état major, umugaba mukuru w'ingabo, chef d'état major bwana Christian Chiwewe yakoze inama rukokoma, ndetse batanga briefing zikomeye cyane. Turaza kureba ejo Masisi uko byagenze ku munsi w'ejo Masisi, uko byari byifashe, amadrone ejo ngo yarashe ariko ntacyo bigeze atwara M23. Turaza kureba gato ku Burundi iby'ibitoro, ibitoro ngo bimeze nabi cyane. Toro byabaye bitoro, ndi kubona moto bayihetse kuri moto ku igare. No foto. Ariko nabo ngo byibwa ngo abadepite babikora mu Rwanda. Njyewe rero ariko akenshi mpita nigira muri filozofi y'isi bisanzwe. Nazajya umuntu wirata abantu twese tubakenerana. Wari uzi ko igare ryaheka moto? None se ubwo rijyanye he? Oya, ndakubwira ati jya muri filozofi y'ubuzima bw'isi. Ugeze ubona igare riheka moto? Ubu ntubibonye? Ni nk'uko wasanga intare muri rompo. Ubuzima nge nageze aho nibona aho igare riheka moto, ariko ikiri mu buzima uziko ni igare ryaheka imodoka. Ikiri mu buzima ariko bamwe bakita icyiza ni ukwiyakira muri byose, kwiyakira ko igare riheka moto, ukumva uracyafite ijunja n'ijambo ryo kubwira abantu ko igihugu cyawe aricyo gikiza. Buriya wemeye ko ukennye, ukemera ko hari icyo ukeneye, nta peteroli Burundi bucukura, sibyo? Ntabwo wanabushinja iki n'iki, ntibwo kubona amadolari ye ariko bwa yakorera. Ariko ntujye kwigamba ngo ni wowe mukire ngo ejo wize gutera. Ejo nahozemo na perezida w'Uburundi yasohoye ifoto umuryango we wose uteruye inyanya nziza cyane, bafatanya urunana bafite amakureti yuzuye inyanya. Aho ni kuri side y'ubuhinzi, ibyo ni byiza, ariko se uvuze uti rwose nta kuntu umeze n'imipaka ugayifungura hari ubwo wahinduka utari perezida. Ikibazo duhere ku makuru rero y'intambara. Umunyamakuru wacu rereye hariya mu rucuro yatwereje ifoto ni video, nako yerekana ko abafadese n'abamasenari
ntago bumvikana ku ndimi bigira naho umusirikare FDC ananirwa kwerekana ariko gusobanura aho haduhereye mu bice bya Kanyabayonga mu rugamba duri kuberayo nibyo koko Intare Tours and Travel Agents icuruza amatike y'indege ku giciro gito sibyo gusa kandi bajya n'izindi serivisi zirimo nko gukodesha imodoka touring gutembera ndetse n'izindi nyinshi bakorera hano mu mujyi wa Kigali mu nyubako ya Tropical Plaza winjiriye neza aho Plena KSB bikorera ugenda ubona ikirenge kigahita kikwinjiza aho bakurira bafite n'ishami hano Remera munsi ya CSS Zigama ku bundi busobanuro bahamagare cyangwa ubandikire 0780134 Intare Tours and Travel Agents bakora amasaha 28 kuri 28 kandi iminsi yose siporo siporo n'ubuzima ndasubiramo siporo n'ubuzima Niyo mpamvu Shalom Sport Equipment yabazaniye ibikoresho byose bya siporo utasanga handi ku giciro gito hari za mashini zikoreshwa muri gym yabizo kwirukankaho ndetse n'izo kunyonga bagira ibikoresho byo kogana bagira imipira nka basketball football tennis n'indi myinshi cyane bagira imidari bagira ibikombe mbese ibikoresho byose uzi nawe bikoreshwa muri siporo yemwe bigo by'amashuri za club yabizaba karatika ndetse n'izindi nyinshi zikora ibijyanye na siporo amajimu ndetse namwe bantu ku giti cyanyu nimuze mwihahire muri Shalom Sport Equipment bakora hano Godiare ni ku cyapa bisi zihagararaho bahamagare cyangwa bandike kuri WhatsApp ni 0788433252 kwanza Kanyabayonga duhere kuye kimenyeso cya mbere kiri gutuma aida ari leta idatsinda cyangwa emufeta nayo idatsinda izimpamvu nazo zaba ziri kubitera no kubera iki Kanyabayonga gukomeje kuba Kanyabayonga ubwo twavuga ku ruhande rwa leta kuko hararwana ibice bibiri abarimo kuvuga muri cya gatatu turi burebeho ku ruhande rwa leta ishobora kudatsinda kubera manka do coordination kuko intambara ya harwana imitwe myinshi atari umutumwe wagiye gutera ubwo byabaye joint operation ubwo bavuze ngo no operation ihuje ibice bitandukanye mercenaire umusadeke umuzarendo umukongomani urumva FARDC ubwo ntabwo dushyizemo inzego za gisivile zishobora kuba nazo ziba ziri mu forfe de mu ntambara burya ntago intambara irwanwa n'abasirikare gusa n'abasivile barayirwana kubera ko bashobora kuba ari bakora nko muri ministeri ubwo bahaha bakora amasoko bagira gute urumva nyine ni joint operation hanyuma sirimwe sikabiri sigatatu sicyenda sicumi namye mbwira abantu yuko kuri side ya guverinoma ya Congo irwana nk'ababo batse umunara w'ibabere abantu bubakaga umunara w'ibabere uko bible ibivuga bagezeho batandukanywe indimi noneho mu gutandukanywe indimi rero ngo umufundi yasaba umuntu metale cyangwa icyuma cyo kubaka akamuzanira nk'urubaho bibaze gukabya bibaye too much bakajya bazihondagurana nuko umunara w'ibabere wasenyutse ziriya ngabo zikora iyo joint operation zirwana na M23 ntizitoreje hamwe akasa mutwe noneho harimo n'abataritoje igisirikare yego witwa bazarendo urumva njya nibaza umuntu ukora udona ibyo bita man park ibi biradio by'abasirikare umuntu ukora udona wo kubyombo burya ubona abasirikare bagenda n'ibyombo haba hari n'abandi bahuza ibyo byombo ukavuga uti nshaka kuvugana na kanaka duhuze kandi wenda muri kuri defense zegeranye kandi mukeneye kurwanira hamwe yego umuzarendo yakeneye umusada kuko urumva ushobora kuba umuzarendo ageze ahantu akavuga ati ku musozi uri imbere hakeneye BM cyangwa hakeneye mu rutsija na 20 kugira ngo tubashe kuwinjira dukurikije imbaraga tuhabona yego kandi iyo mu rutsiye 70 cyangwa mu rutsiye 20 na kangahe ifitwe izo mbaraga zifitwe n'indi tsinda batari kumwe itsinda rimwe ibyo biremewe guhana umusada w'abantu barwanira hamwe yego ingabo no kuzirwana none se umuzarendo azahamagara umusaza w'Afrika ati dutereremo tubombe utupukombora tubiri ibyo bintu bisumva bishoboka nyine ubwo uva bizagenda ntabwo ibyo bintu bishoboka rwose bizagenda gute uti tuvugisha ukuri none yaba rimwe mu mpamvu iri gutuma ingabo za leta zinanirwa urugamba hari none reka nguhe n'amakuru utaruze cyangwa wari usanzwe uyazi zino ngabo ntizanatsinde mu Ventura mu rwego rwa gisirikare ziteze kuko igihe zimaze muri imyaka hafi 4 cyangwa 3 ibyo zagombye kuba zaragezeho nta n'ibyo zizageraho kubera iki
urebye imbaraga bakoresha nyinshi niziva mu mahanga kandi baba barundi baba mesere nibo ntafite amakuru neza baba ba South Africa cyangwa se abo muri SADC setinarme rotative bakora rotation nubwo wajya kumenyana n'aba South Africa ukavuga uti tumaze kumenyera niyo umuzandere nanciriye amarenga menye cyavuze uwo ngo mu mwaka umwe azaba yatashye niba rotation niba ari umwaka niba arameze umunana ringo azaba yatashye haza undi bushya ongere yigetere bundi bushya yige n'imikoranire n'abazarendo kuko si igipatane bafite wenda abazarendo na leta bashobora kumenyerana ariko ya operation ikorewe hamwe niba harimo bamwe bagomba gutaha buri mwaka haza abandi buri mezi atatu haza abandi urumva icyo ngicyo surumva kizageza aho kimenyerwa irya kandi batajya bitorezamwe ingabo zimo muri operation y'ubusanzwe nko hanze ujye ubona mu mission babanza kunyura ahantu kwitoza imico imyitozo ingabo bazasanga muri area yabo bakagenda bavuga bati aho tugiye kudeployinga hakurya baza bara Pakistani aba Pakistani babana batya hakuko muzajya muhura mugire hari zisangira ibigo rero ukabona yuko iyo désordre iri muri la operation ntiyishobaza gutsinda namba nigeze kukubwira ngo cyangwa se we nabibwiye dore ko managiye henshi mbwira abantu ko icyari korohera Kongo niba ari cyo yatangiye cyangwa izatangira simbizi n'ukugabana n'ukufata operators bose bari hariye bakabagabanya zone operationnelle ukavuga uti niba ari kanyabayonga naha barundi gusa ntaho ndukoraho bakamenya ko ari birwanaho yego kuko bavuga rumwe urumva niba ari South Africa igapatana mu bambiro n'urugero ntihagire umuntu uhakandagira n'uhakandagiza noneho ibyo ngibyo at least najyo kandi ntago biri ntago urumva ko nshyize amateriste byatuma barwana neza none ufashe zone operationnelle imwe akarere k'imirwano kamwe ugashyizemo bya bindi wiri ngoma yita ngo nitakataka byose urumva ntago operation zabo zakunda barimo kubaka umunara w'ibabere ubwo turi ku ruhande rwa guverinoma ku ruhande rwa M23 rero kuba yananirwa kanyabayonga ndabihanga 20 ku ijana uti ku 20 uti ku 80 ku ijana rwo sigare ntavuga ko kunanirwa nuko mode opératoire M23 irwanamo tumenyereye urufiya yayo irwanamo n'undi ni cutoff no gufunga ahantu ikagihare bikahareka ibyo imaze imyaka igiye kurenza umwaka ibikoze igoma ibyo igiye gufunga amezi ageze ku 87 ibikoze isake ibyo igiye gufunga amezi angana gutyo ibikoze Minova yego urumva rubaya yarabikoze ku gihe gito iyireba izabihambwe ariko igeze hera yifata so ntekereza ko niba uburyo bw'imirwanire bwa M23 iyi episode nshyashya ya M23 uburyo imazemo igihe irwana niba ari bwirimo gukoresha kanyabayonga niki kintu gihinduka gishyashya kuri kanyabayonga kuburyo abantu bavuga ngo M23 naniwe kanyabayonga ntabwo tubizi neza niba arayinaniye turimo gutera imetero ariko ufite report igihe ariko nagoma ubwo twatuvuze ko yinaniye mu buryo umwe cyangwa ubundi kandi byo siko mbyemera ubwo nasake twatuvuze ko yinaniye kandi arifashe isubira inyuma ubwo na Minova twatuvuze ko yinaniye kandi noneho M23 nahoze numva abandi bavuga ko ahiri noneho ubu ngubu yanafata n'amabuye gatera muri Minova urumva so M23 izagira ikibazo M23 izagira so kunanirwa gufata ahantu ahubwo nukuba ishobora gukoresha mode opératoire idahindura noneho enemy wayo wahanganya adversaire aka iyo cenga rya iyo tactique uwo mu Rwanda nawe akarimenyera akarimenya akamenya no kwarimeneramo ntujye umuhindurira ngo hamuhafate uhajegeze uhakomeze ahandi uhareke ujye uhora umuhindurira ye kumenyera ku Rwanda mu yandi magambo abarwanda M23 yamenyereye ko igeze mu mijyi iyirebera mu birere ikayihorera ibyo rero uwo mu Rwanda ashaka kukwigaho rwose akavuga ati turabizi n'ubundi sibyo ni ya mirwanire yabo bakazayishakira umuti uri mu vento yakwiye kubacangira ikwiye kugenda ihindagura nicyo gihe mbona cyayifasha ariko ubundi kuvuga ngo bakanyabayonga ngo yananingo mu vento mu mirwano iheruka kuwa mu munota umwe kugira ngo ndaza kukibagirwa numva kandi kukibagirwa ni ukuvuga ngo ikindi kibazo mu Ventura yabifite ariko ubwo ni muri cadre y'abasangira ngendo bayo biramutse bibaye nk'ukuri ikabananiwe kanyabayonga kuko ntabwo twe tukavuzeho none se mari ari wowe ntiwatangira kwibaza ngo abarwaniye muri kanyabayonga ibyumweru bitatu goma bayirwaniramo imyaka ingahe yagora urumva niba ina tactique ya mu Ventura
yo kudafata ahantu anytime hari giye bizace morale abasirikare nabandi bayihejeje ingundi bavuga bati abantu barwaniye muri kanyabayonga site ya kanyabayonga ibyumweru bitatu na yagoma birata iruta kanyabayonga inshuro 15 mu myaka 2 ntago bayigondera niyo mpamvu ugomba guhindura ku strategy hamuga kubita ahantu kafata ahantu kajya gutukomeza ibyo byawushaka kugira ngo abagutekereza gutyo nabo babahari kujya tutaburize inyeshyamba zirwana ntabwo zibeshaho zifite abaziha amafaranga babanyamuryango bazo zifite impunzi zagiye kurwanda zasigaye mu mpunzi ziba zikeneye kumenya no kureba success y'ibiri ku rugamba kuko umuntu waguhaye makenga ntaga byara abasirikare abana babyiragwa n'ababyeyi babamuhereza bari abasigaye bakeneye feedback utazibwira ngo wabinyeshyamba ngo nta accountability ufite ku bantu bari oturu yawe kandi accountability ya mbere iri morale sibyo no kuvuga iki hari umuntu utegereje kuzatahuka atahutse aho mwafasha ni kanyabayonga ni igoma ni isake ko hadafatwa se abandi ahafashwe umwe yarasubijwe urumva undarabona nta nikirari cyo gusubizwa afite turi kumwe so intambara ni politique ubujonga rukimeze nk'ukindi karita ugira kumaranga mutima ya benshi kuko impamvu mbivuze gutya bamwe muri abo ngabo asanga rero bazana ufite urw'idolari da kugura amabombe yego urumva sasa kandi giye filozofi z'abantu dukora imyaka hafi sugukorana bya gutya gutya ndavuga nka Valenza makuru yabo imyaka hafi 15 bano bantu iyo bateye imbere abahirya na kure batera imbere muri ubwo buryo bwo gukusanya inkunga iyo bateye inyuma cyangwa bari statique abandi nabo barifata umufuka cyangwa se ari kukureza abana ejo asigaranye abahungu batatu akavuga ati mwe muretesha turebe ibyo babiri bagiye bazagera kandi ejo bari kuzabona undi urumva so M23 duturufa sukeneye gutera imbere irwana igacangira ikarita urumva cyo bita gucanga ikarita hamwe kakoresha bwana ubwo ni igoma hamwe kanyamwe kakoresha bibi ikahafata ikongera igacanga indi gutyo igacangira adversaire ariko inakina inajongera amarangamutima yabayikikije kuko ntabwo inyeshyamba ziba mu ishyamba gusa ziri mu ishyamba kubera impamvu y'abandi bantu batari mu ishyamba abatari mu ishyamba nibo bazaza kubavuna amaguru kubakira sibyo ariko uretse ko inyeshyamba kujya azitanoroshye na morale mu ngabo zirwana hagati yazo nk'ubu tuvuge nk'umuntu kuri agis ya sake ashobora ku understanding impamvu wenda batinjira muri sake akayumva yego ariko iyo mpamvu wenda siyo yakanyabayonga usaze sara umusirikare avuga uti umusirikare wa ruzinze morale avuga ati kanyabayonga nahi tunanire bazana yagoma tutayigondera n'ese urumva bidashoboka mari birashoboka cyane rwose rero bajye bacanga ikarita urumva bazi yuko kuko nari ngiye kuvuga ngo iyo batirushye batera kanyabayonga ariko nta kuntu buriya ntambara ibera kanyabayonga M23 n'abanya bazi imitwe cyane intambara iriya ntambara ibera kanyabayonga ikabera sizakikuku wigiye imbere ikabera mu nkengero za kanyabayonga sinabikubwiye ubushize warabimbwiye iza kubibera mu nkengero za leta amajoro ya M23 wende kayibera rwindi ikayibera kibirizi M23 itarateye intambwe ngo saterekanye abayonga ntabwo wambwira ngo etamajoro ya M23 n'ibiro byo bikuru bya Alliance Fleuve Congo ngo babatuje biyumvira amabombe n'amatwi M23 amenye ubwenge rero yigize urugamba imbere ushobora no gusanga iriya ntambara barimo kurwana hariya muri vision yabo badafitemo kanyabayonga ahubwo bafitemo gukingira mu bitugu byabo kandi bakanese baba bari kwashyira imbaraga kubera iki kugira ngo nyine barinde yuko uwo barwana yigira imbere urumva akabagirana rwindi urumva akabinjirana kibirizi cyangwa akinjira mu mutima wa rucuru yego bagahitamo kurwana bakaba bakoze urukuta rukingira rucuru nk'ahantu hari ibiro bikuru by'inyeshyamba ariko vision yabo itari kuri kanyabayonga zisace kubera ko iyo ntambara barwana babaye imagine yo kuvuga ngo dusipoze ko iyo tudatera imbere ngo dusatire kanyabayonga ibi bibombe turimo kuraswaho babirimo bigwa mu matware y'abagaba bacu yego ishobora kuba urugamba barimo rwo gukingira rucuru n'ahari ibiro bikuru bya M23 ariko atari ufite target ya kanyabayonga ibyo birashoboka kugira ngo batangirire ibitero bari kugabwaho bimwe bya kabundi n'abandi yande donc kugira ngo kuko narabikubwiye kugira ngo rwindi were protected yego nuko hirya yawe haba haproteje ntabwo iyo proteje ahantu haprotejeje aho ngaho yego wigira imbere gukuba inshuro eshatu wigizayo ya mpamvu yatumaga ego haba menace so ubu rero barishobora ko bafite rwindi kuko bari mu nkengero za kanyabayonga barishobora ko
ibitero ibyo byose by'imbunda ndende nini n'intoya bitaderanja amatwari yabahererirwe nibo bahazi ahari headquarters zabo ariko icyo ni kimwe icya kabiri nubwo wagiye gukora defense yo guproteja rucuru hafi ya yose ariko ntabwo wabuze 50% yo protection nindi 50% isiga yo kuba wakofendi wakora offensive atake kuwo mu Rwanda na yakanyamwe gukaba wayinjiramo bano bantu giye mbona ari ayo mayeri kimwe nuko na za karubana za sacyure bakuriye wasanga izi proteje mushaki ukabugira ngo niho bafite target kandi ahubwo no kugira ngo nkamushaki kirorigwe kicanga n'izi hano hose habe hari safe yego ariko target itari imbere yabo ahubwo target yabo na focus yabo iri mu bitugu byabo barinze ibyo bintu n'ibintu bishoboka byombi n'ibyo birashoboka rero ku munsi w'ejo ariko nabwo ariko mbere yo kuva kanyabayonga twanzwibutse ko ejo ari kwa gatanu kuwa kane nambara abaye kuwa kane M23 yishemo 37 ba Fardes na Wazalendo yo hapfuyemo bangahe mu M23 ya yina gutwe tubasha kumenya umubare waho ese mwagiye muvuga impande zombi ko ingabo impande zombi M23 hari ukuntu nyine byo nabyo kwezi kubivugaho ko ino nambara ijyamo media cyane bamwe hari giye bahishura urande rwabo rero M23 hari giye rwose idatangaza abo yakomerekishije cyangwa se abo yahombye nibyo birashoboka yose itangaza abo yishe cyangwa ni ibintu biva kuri tere nyine biva kuri tere bakawutinze 37 bapfuye ku ruhande rwa guverinoma so rero ku munsi w'ejo nabwo abonye ko za drone zagarutse ejo drone nono ni noya na gadi nini ariko ni itwara ibisasu yazanye ibisasu bibiri ibinaga hano hagati ya Kanyamahoro ndetse na Nyundo ubwo bahaza ari abahita bahumva ariko ngo nta muntu wa M23 ugeze bikomeza cyangwa se ngo bigire icyo byangiza cya M23 noneho naharuguru muri rucuro drone zarashe bombe kuri position za M23 zereye mu misozi ya Masha na Kanyangwe none izi drone zongeye kugaruka zitari zazini za CH4 na nubwo ari izino z'amafoto izo turazivuga hiki icyo navuga ntabwo uwo mu Rwanda aba umwana icyakora cyose aba agira ngo agushegeshe ariko gufata intambara naguhengereza intambara nyinshi cyane ariko David ukazashyiramo ibikoresho David utarakomeza ukizera success ivuye ku bikoresho yagaruye muce mu ijambo Kongo hari ikintu yakosoye Kongo twaragiye tuyiseka kenshi tuvuga tuti Imamwe M23 batsinda nuko muvuga each and everything mwaguze CH4 president wanyu tumije ngo drone 16 muri South Africa murabivuze mugize gute ubunago bakivuga none ko twaye tuzi ko baziguze muri call ubunago bakivuga kandi twaremenye contract kirangira nese ngizo nkiyo rashe wazi ko bayifite niza barasiyas izo niza zakorenze muri call izitwe muri call za South Africa yepfo barahinduye ndabizi nyine nago bakivuga ahubwo icyo wavuga nuko icyo kivuga n'ukuri ntabwo bafite amategeko yo kutasasa ibera ku rugamba ariko nawe umbwire hari igihe ushobora no gusanga ibyo uvuga by'imibaro y'abapfuye ushobora no kubikura ku ruhande rwabo isi yarahindutse abantu bari na smartphone bari n'ikimwe byo ngibyo nubwo bahindura kuvuga vuga n'urugero ariko ntabwo isi wayihisha ikintu icyo ari cyo cyose abantu barapfa bagashyingurwa bashyingurwa n'imiryango yabo urumva aho isi igeze kuvuga ngo uzahisha amakuru completement wabubeshye gusa rero Kongo icyo kintu baragihinduye ntekereza ko ubwo yabara kopeye mu Ventura nyine ushakisha ntumenye n'uwakomeretse uretse ufite uwo muryango we wagize ikibazo ubwo nyine nabyo nibyo nakubwiraga ngo iyi nta rushyigiye kera bihinyuza intwari mwazajya kopera imitwe yundi bashobora kuvuga bati M23 ko turasana nayo ikicicikira urumva kugira ngo uzamenye n'uwakomeretse bikaba ikibazo iyo consignment kuko igisigara gikora mu byuta consignment consignment ni ibanga rihanitse ntago ari ibanga rimwe mbiye mbitsa marise twebwe byatunariza iki bagafata ingamba nk'izo ngizo ariko sura zisogambura zifata muri ya desordre uzifatire n'umuzarendo uzifatire n'umuki ibintu nk'ibyo ngibyo kimwe nuko ushobora gusanga ingabo zagiye gufasha Kongo kurwana zarabihanije ku bintu bimwe na bimwe bita akaduruvayo kanyu mufotora turakanze gutya na gutya turabyanze gutya na gutya turabihakanye ibintu nk'ibyo ngibyo tukasozereza ku cyo kuvuga ngo
uwo mu Rwanda ushobora kumusuzugura. Sinzi impamvu mutademubona yuko urumva Kongo ifite ubudatsimburwa budasanzwe muri iyi minsi. Muravuga ngo Ventura yikubitiye ahantu aho ni Kanyabayonga hafi ya 37. Ikigarura abandi ejo bakarwana n'iki? Tugitwerera umugi gusa. Kongo yisize amarangi mu kurwana muri iyi ntambara, urumva? Ariko bafite benshi. Bafite benshi. Bagenda bunguka amayeri y'intambara. Kandi ubwo gahunda hano kudacika intege. Kandi buriya amagaju akinyana na Rayon Sports umwaka. Urumva? Mwajya kugera ku mwaka nayo atangiye kujya yihagama n'urugero. Nuko uvuga ngo abantu barwana bakoperana iki? Intambara. Hari udutenda twa M23 Kongo izagenda igira gute? Ikopera. Utibwira ngo umuntu urwana ya ntambara umwaka ugashira arwana n'abahanga ba M23. Ubwo buhanga bazagenda bubakuraho. Avuga ati baresista bate. Sibyo? Iyo badukubise babaje bate muzi. Babyagenze bite? Muzi formation baje barwanira muzi. Baduteye sangahe, batera sangahe. Rero hatagize igihinduka nkuko M23 hari ubuhanga yakura kuri guverinoma. Urumva? Cyangwa bari abanyafurika ifo barwana n'abatanzania. Hataje igihinduka intambara izagenda izamuka ku yindi ntera. Iyo tubona muri 2024 siyo tuzajya tubona muri 2025 ubwo rwose azaba yagiye akopera undi akora self resistance. Urumva? Amenye imisozi, amenye aho gukatira, amenye kugira gute. Urumva? Nicyo gihe navuga ku ruhande rumwe ntabwo na Kongo izaba ari igisirikare kidakura, kizagenda gikura gikuza n'imirwanire. Ubuvento nagenda ikuza n'imirwanire. Intambara izageza hikomere kurusha uko yari imeze mu minsi ishize, ihuzagurika rigenda rigabanuka riba rikeye. Ibyo ntabwo twabura kubivuga da. Ngaye nguko rero reka dukomeze n'andi makuru. Wamenye ko i Kinshasa nyuma yo kurahira ejo umuminisitiri ushinzwe iby'ubutabera n'imanza ibintu nk'ibyo yagiye kuri ofise afite imbwa. Ubutabera. Yakunguriya koko. Yagiye muri handover ajyanye. Bamwita nawe ngira ngo ni juste. Juste nawe? Niba ikaramba, niba rindi. Yajyanye imbwa. Ibyo rero ngo byatumye ku mugoroba bahita baba inama ya minisitiri ihuza perezida. Iyo kugira ngo bigende guteza. Ngo ntazagira kubateza imbwa? Oya, urumva ibyishe bagiye bagana perezida basuye. Arabaganiriza, bakoze inama ya minisitiri, dore ngiyi ifoto bose bariho bayobona perezida ndetse na minisitiri w'intebe. Ati rwose mwongere ubuseriye. Ati nyamuneka, ati mwongere ubuseriye kandi igishoboka ni uko tuzajya tubakoramo. Agenda bakuramo bagabanya? Bazabakuramo. Azabakuramo se kubera iki? Ngo utazabaseriye bazamukoramo kabisa. None se bariya abakongomani abakuyemo byabuza kubaho? Ntabwo byabuza kubaho. Ntabwo byabuza kubaho. Kuko arabakeneye. None se yabashyizemo kubera ko ari impuhwe. Abakeneyeho umusaruro kandi ntabwo umusaruro washakirwa mu mbwa. Urumva? Umusaruro rero bawushakira no mu bandi. Oya ariko niba akunda imbwa. Kandi iriya mbwa yari yambaye ikintu ku munwa. Nta muntu yari kurya. Rero ushobora kuvuga uti yazanye imbwa. Ariko. Hakoze minisitiri. Erega buriya ntureba. Muri Kongo wabonye umudepite wavuze ngo yabonye inka kuri kuveritire y'igitabo yari afite ahita yitwerera u Rwanda. Mbanza umenye aho uriya muri minisitiri avuka. Muri Kasai aho Kishekedi avuka. Yaba Kasai Orientale, yaba Kasai Occidentale. Kimberembere imbwa ni ikintu gifite agaciro gakomeye cyane. No kuzikwa barazikwa, uyikubise barabagutwikiye. Imbwa? Yego. Urumva? Barabagutwikiye. Imbwa n'aba bantu bafite uruhu aba bantu bafite ukuntu mbega bafite uruhu rugize hajya tubitanga iki abafite ubu ngubu nta abafite ubumuga bw'uruhu bafite ubumuga bw'uruhu urugero wenda abazungu urugero wenda reka tubivuge twegisikize nk'abo bitaga kera abanyamweru yego kera babitaga ariko ubu ngubu babita abafite ubumuga bw'uruhu yego nahantu ubwo buryo bw'ubworozi babuha agaciro n'abantu bafite ubwo bumuga bw'uruhu ku rwego ruhambaye nk'umuryango ufite umuntu ufite uwo muntu ufite ubwo bw'uruhu ni umuryango uba wubashywe ntawakurikira atagiye kugisha inama urumva muri Kongo bafata nk'abamarayika baravukiye muri uwo muryango za Kasai hariya. So umuntu ajyanye imbwa kuntuze ndabanza amenye ngo avuka he niba ari umukasaye umwitondere ku mbwa ye. Urumva kimwe nuko inka muri India zitaribwa barazishyingura.
nicyo twetwe dukoramaje ho politique ntabwo twihuta ngo dusebye ibintu uba nurugero ubanza gutera imetero kare bikintu imbwa kuri ya mugabo ifite iyi meaning umuco wa Kongo mbere yo kumutwama abantu bayibonye si umusaza afite ubwenge abantu bafite imico meze gutyo bagakwimbwa urumva bakabatayibaga cyangwa se kabagirwa umushitsi ukomeye akabakabisha wamubuza kujyana imbwa kuri cabinet akoza abantu tubona babazungu biri gwatwaye imbwa mu modoka za ambasade zizerera imbwa tujye kuvuga ngo ngo iki niki niba udakunda imbwa uravuye ba ministre wajya ako nanjye ntabwo nayitwarayo rero ari yo njye kubgatagaho gumuco nakando muco ku kintu cyose twirefera ku bazungu oya ubu ngubu bakugize ministre uwaje tuvuge basada nipusi wajyana mu office ya ariko mfite ikintu ahubwo abantu bagira ngo nibyo uri guterekera ariko ikintu nkunda najyana none se usanzwe mu masayi Nairobi atwaye inkoni urumva yari ipfumuguye amazuru n'amatwi uzamuseka ese usanzwe muri Jamaica abarastafari ba urumva aribo bagize inteko ishinga amategeko na cabinet yose nabonye Jamaica naho uyu ministre urubyiruko se je bizexcel sport Kagame yajyagayo akifotozanya nawe afite dread zigarukira mu bitugu wa munenga se kuko it's a culture yo muri Jamaica urumva so umuntu yajyanye imbwa rero ntayo najyana jyewe ariko ntago nabigira big deal ntarabanza kumenya umuco karande we umeze gute kuko uzarebe nka president cyake tajyakira abapfumu sibyo ariko na ministre mu Rwanda wakiriye umupfumu wahe bagiye gutera inzuzi z'ibintu by'ubuhinzi ryari ministre w'ubuhinzi yakiriye rutanga hava afite na zamu abayambaye hafase mu mwaka ushize twanabiganiriye mu itangazamakuru cyane wahe ministre se wa Minagri n'indi bwo umugira ngo ministre musafiri ese musafiri barimo bavuga bameze nk'abarimo kuvugana ku by'imbuto nyine n'imico y'imbuto mu Rwanda n'iki byose byo bita imbuto za gakondo ndumva kereka ntabwo nibeshye aho byo simbyibeshyeho yo evenement ndayizi icyo wenda nakwibeshyeho ni topic bari bagiye kuganiraho ubwo rero uwi Burundi uwi bunaka ashaka kubinenga cyangwa abubu bakabinenga ariko biri mu bigize umuco w'igihugu utagomba kwirengagizwa kusobanuza nibijyanye n'imbuto kama uko abantu bamye bahinga izo ntagara so ryo izo n'ikindi kintu nk'ibyo ngibyo zavuraga iki zafashaga iki umuco uko abantu bataramaga dore tugiye kujya ku muganda urabura amezi abiri urumva ibintu nk'ibyo ngibyo so tutabitinzeho rero imbwa muri cabinet nta kigenda ariko umuntu ayitwaye it's not a big deal ngaye nguko rero icyo nashaka kugira ngo tunavugeho ku byabo ba minister ndetse tukanabona ko ayasakorwa inama ngira ngo by'umwareko tugaruke ku bikomeje kugiranwa n'abantu besi cyane hano hanze baramukuru David abara makuru kwa ko nyine mujye muyangiza haje cyo bita citizen journalism ibi ngibi ino journalism citizen nyine y'abaturage abantu baravuga kandi ko na post nzi kintu kuri Twitter bavuga ariko se ni gute guverinoma ya Kongo irahije ministri basho bagize guverinoma bashasha urwanda narwo rukata rukora impinduka muri guverinoma by'umwihariko bibaza kubavugizi cyangwa se kubari muri za minafete za ministeri z'ubanye n'amahanga urabizi ko muri Kongo bahise bashyiraho bita ngo Teresa Kayiwamba ni umugore afike ni umugore umva izina ry'abagore ni umudiplomate mu Rwanda aho bahita bashyiraho icyamamare wa mugabo arazwi njye muzi muri politiki kuva kera uriya Olivier Nduhungirehe ntabwo rero gusa na se yari icyamamare Rasere cyamamare muri PSD kera mbere y'imyaka 30 yego abo bantu urumva nk'ibihugu nakwita ko mwino minsi bidafitanye umubano mwiza kandi akeshi usanga politiki yerekeye ishingiye kubanye n'amahanga sibyo kuko nibwo babasha ku expose ibibazo byabo mu mahanga bakabyumva bazamutamo ugasanga ibihugu bindi bijemo amahanga bijemo Ufaransa bugiye kuri Congo bitewe nuko bakomvetse iyo byatutse muri za ministeri z'ubanye n'amahanga Rwanda ugasanga narwo uri gusobanura ibibazo byabo hirya no hino basobanuriye inyamakuru bitandukanye so ndashaka kugira ngo ugereranyije urabona noneho uyu mugore Teresa Kayiwamba azabasha noneho kugera kugiye ndashaka kugira ngo ugire ikintu bavugaho simvuze wenda ngo n'ubundi ngo nibo bajya bahayanaga bahangana ibibazo hagati y'ibihugu bibiri birahari twese wanabize ariko se gira icyo uvugaho no kumenduka zaba by'umwari kumwe mirafete ayo ministre rutundura yagiraga Dr. Biruta nawe niyo
Olivier Nduhungirehe azagira Kayiwamba ariko muri no myaka igeze nk'itatu iki n'iki hari byo bita offensive diplomacy na defensive diplomacy urebye urwanda rwakinaga ikarita yo guhora rusa kugisobanura kubyo Kongo yavuze urumva nibyo bita offensive Kongo yasaga nk'iyataka urwanda rukadefanda ubure kibuga kizicurika ndiya mudamu yakugira gute yakora pompage zingana gute nawe amenye yuko amenye kuko urumva nuko mbitekereza simuzi neza aramutse aje atuje na bitagatuza urumva nago tumuze urumva ntago byavamo ariko ubwo tujye kubona gakino nyine kandi uhungire kuko nduhungire nubwo yari ministre nubwo yari ambassadeur mu Holandi ntiyagiye yorohera mu yaya ubwo ikintu mu yaya yavuze cyose nduhungire yagisubizaga urumva diplomate bishobora kuba n'ugatarafite Kongo nk'umushingano ariko Kongo nk'igihugu kidafite ambassadeur uyu munsi ubuge wa ambassadeur bose ntago uzuko muri minafete baba bipanze bashobora no kujya kwizamu batukukweze no kwandu hugire cungire hafi Kongo ukundi gukurikije no kwa kanaka cyangwa se bakabwira umuntu nk'umugore ati yubahoza hejisho dore tuhafite abantu basanzwe batari ambassadeur kuko ntago bigwira cyane umuntu ambassadeur nta wamenye impamvu nduhungire yakunze kwibanda kuri Kongo ku matwita yone kibyose ubona hangana nabo cyane ariko buryo umuntu mwana ni wishakira ingobye none se icyo kintu cyaba cyo cyatumye wenda akishirwa mu mwanya oya ntaga ari kuba wenda yarakunze guhangana Patrick Muyaya musubiza avuga ikintu amubeshyuza ibintu nk'ibyo acecetse nta bagative bishobora kuba byatumye bamurambagiza ntaga ari kumurambagiza asanzwe muri diplomasi imyaka myinshi mu yandi magambo minafeta imenyereyemo yayibaye mu gihe kimwe diplomate ikomeye ni umudiplomate ukomeye n'uruhungire yari umunyamabanga wa leta muri minafete nk'uno mwanya wa James Kabarebe afite yayibaye mu gihe kimwe n'ubundi narije gishize mbere yuko ajya mu Holandi mbere yuko ajya mu Holandi ntabwo ari kera rero urumva rero nuko nuza yari ambasaderi mu Bubiligi harani mu rugo arahazi yabaye ambasaderi mu Bubiligi kandi icyo mbona rero nuko ahari nk'u Rwanda rushobora kuvuga ati aha wa wundi rutundura aragiye uri uje nawe reka tumushakire undi muntu umwigaranzura urumva bakajya hasi hejuru tukareba match ya diplomasi uramwibuka Nduhungirehe none si genda Nduhungirehe yajya gahangana ntuze yari iki unawe ko nuvuta arimo kubyibuka nuwo bitaga state minister muri Uganda bitaga Mateke batade bavuga rumwe ntabwo ubuze muri crise ya Uganda n'u Rwanda ndabyibuka abantu aho kugira ngo bajye ku bandi barebaga icyo Mateke ari buvuge na Nduhungirehe bakajyamo n'abavuga ati ntituva muno batesuranye ubwo turashima Imana so rero Nduhungirehe yakwataka urumva mu gihe minister biruta ari umuntu witurije muri karagateri ziwe ni umuntu witurije kandi karagateri ya biruta yagize akamaro gakomeye cyane muri ino myaka kuko iyo kongeza gusakuza n'u Rwanda rukagira rusakuza mu ntangiriro y'ikibazo byari kugorana ariko ureba ubu ngubu iyo ugiye kureba ugaterimetero ubona Tshisekedi yarahagurutse aravuga amagambo rutundura aravuga Muyaya aravuga u Rwanda ruratuza urumva u Rwanda rugakoresha nk'inyandiko situzira Europe pa rwagiye rukunda kwandika urumva kuri iriya time y'imyaka itatu ine ishize umuntu nkabiri utarakenewe ariko ntabwo wabona kuko hari hakurya hari barutundura n'abandi yandi erega n'amakipe yagiye gukina ureba systeme ikipe izakoresha nawe ukayishakira indi iri anti yayo urumva ni ukuvuga ngo niba Kongo bigaragara ko hari kigiye guhinduka kuri tere diplomatike yayo ndavuga nk'uwo diplomate uje mushya bashobora no kumwigaho bagasanga nawe ameze gutya na gutya akavuga ati tumushakira undi uzajya uhora amuzunguza urumva aho kugira ngo wenda basanze atuje aho kugira ngo bazatuze bose cyangwa basakuze bose cyangwa uriya mugore ntiyoroshye naza asimbura rutundura amagambo urumva tuzakomeza kurwana ibintu biri defensive dushake na Olivier ubishoboye byombi Olivier abishaka ntago akora diplomasi ko ashaka kuko akora diplomasi n'amabwiriza ahabwa ariko nuko context imeze ariko ya bitewe nuko yaramutse Olivier yakura mu kiya ceceka yakura mu kiya kabyuka akubwira yabwiye abarundi yakwikiriki ahubwo se Olivier utamukoresheje muri diplomasi wakoreshana ariko rero usara cyari mutoya hari amakosa yigeze gukora ari mu Bubiligi ndabyibuka hari ku gihe cya Louise mushiki wabo ariko mushiki wa murwanaho urumva avuga ko ibyo yakoze bifite caractère iri impressive iryo jambo rino ryo nakoresheje impressive character cyangwa se ibijyanye n'ibyo ngibyo so ni bya bindi ushobora kubona umuntu akoze ikintu kikanengwa ariko nta intention ibyo yarafite ariko ibyabaye imyaka 10 ingahishize utibwira yuko
uwo muntu ari kwabakimeze anabaragiye akura hajya akura muri diplomasi mu magambo ahinnye urwanda rushaka gukinagiza Kongo kuko nayibonye muri diplomasi Kongo nayo igasigara yisobanura yego reka turebe uko bizagenda ubuje nta mu ministeri ukora ikintu uko yishakiye babaha amabwiriza urumva na n'imihigo bagomba guhigura ariko wavuga yuko Olivier kandi ino myaka ishize twabikoze ibiganiro bitandukanye Marise bitaru kunenga minister biruta ariko abantu bagiye bifuza umuntu ufite shape diplomatique nk'ya ndohungire abantu barabikomprehensa naba diplomate n'abaritarinza muri diplomasi rero turagiye mu makuru y'imihanda hari ambassadeur bitamutabo urumva ambassadeur mutabo n'u Rwanda hehe afite titre ambassadeur sinzi niba afite ahantu hagarariye ndumva nkikora kuri Royal FM twarigeze kwakira cyangwa se gusesengura dushingiye nawe kubyo yari yifuje avuga ati rwose kuki dukwiye kuvuga natwe kuko bari bavuga urumva atabaye mutababa ubwo yabarundi naza kumwibuka bera tuzaza gutsitara ku mazina y'abantu bitari byo ariko nawe amarisi uyoboye ikiganiro hari nk'igiye Kongo yitakumaga kavuga uti biruta ritakumaryare sibyo ariko sha turaho nibereye hanga amarishare ntago Olivier aguheresa Olivier ninjora bakanuye kumanywa bakanuye bazashyira na mutoya urumva buriya Olivier yarakenewe ariko byo byose bizwi na coach upanga none rero aba yabibonye nuko bivuze wa mugayi twe urumva turabanyuma kuza twitera comment biraho ngaho tuvuga makuru ari ku mihanda ubundi abesha bazi ko umuruza nyina hamutse abaheho any change wasimbura nuhungirehe ari uriya munyamategeko senateur Vode Uwizeyimana uko Uwizeyimana Vode ngo numunyamategeko yize amategeko mpuzamahanga kandi kindi uzarebe kuri RBA mu kiganiro imboni ajya akunda kuba ari gusobanura cyane cyane ibibazo bya Kongo ibibazo by'u Rwanda Kongo akoresha amategeko kandi kindi n'umuntu ubona ubikurikirana cyane abenshi bavuga ko undura mwanya uzajya mu senateur Vode ese wundi tugenda ku mategeko bijya bikune banza ukosoje ikintu uvuze ngabenshi uvuga uti bamwe bamwe ariko abenshi wabo bamwe bamwe cyaba ari ikinyoma cyambaye ubusa cyari ikinyoma cyambaye ubusa bamwe bavuga ati ubundi hari rwose mu kiganiro imboni buri munsi mayamba abantu bose babona ko Vode yabamina fete ndabasuhuje kubera ubwo se byavamo kubera kubera Vode ntagafite karagitere diplomatique uriya n'umunyamategeko ushobora kumugira na karagitere diplomatique afite ushobora wapi n'umunyamategeko gusa ushobora kumugira atone w'igihugu akakivugira ibyo biba bitandukanye burya sibyo kandi akavuga kubijyanye n'amategeko arayazi bihagije ariko Vode ntabwo yakwihanganira kandi diplomasi bakwihangana ushobora kwisanga Vode yakuvumbukanye sibyo kandi urazuvaga ajya amahane oya samahane ndavuga kwihangana kwe gushobora kuba gukeye urabize abantu mukuburana ngo mu nkiko burya mushobora kuba mukuri yatebe ibiri imbere y'umucamanza impamvu ngo batakibegeranya baburana kera yajyaga mukandagira akavuga ngo kirankandagiye kandi ibyo ntabwo kiri mu biburano urumva ugahinduka indisipline ukaza no gutsindwa kubera frustration wagize mu rubanza reka tubishyire muri diplomasi Evode waza kumwikandagiza uko iboneye kose akaguhereza mu buryo bwa diplomasi akakubana mu diplomate yahita kubwira aho ngaho rwa wicisekete kandi hari respect wenda kugomba urumva cyangwa hari na ruru nahe n'amategeko agenga diplomasi atarenga kuri iki cyangwa kiriye Evode wamugira rero umusesenguzi mpuzamahanga ukamugira indorerwamo y'igihugu mu by'amategeko ariko umujyanye muri diplomasi sha biri mu makosa waba ukoze agoye n'umunyamategeko ibya diplomasi wapi kandi cyane ko Olivier n'umunyamategeko nawe umunyamategeko so na ababitekereje rero mbahaye yambo ubahaye yambo ariko ntago byavamo urabasuje ntago byavamo pe avode binafete abazumvise ikiganiro bazaguseka bwa David Mashari reka dusoze dusoza reka tuganire gato ku ngingo y'u Burundi igihugu cy'u Burundi nyuma y'inzara ingihari iri kuvuza ubuhuha noneho no ku bantu batunze ibinyabiziga bya moteri ntabwo Burundi bujya busonza ibyo kurya Burundi aya nozari inzara nozabujumbura
inzara bujumbura ari inzara wango ni transport bagize ikibazo ariko kireka rimwe na rimwe ariko wa mugane voilà ibintu vuze mu biroroshi ibyo bitagatasu urumva mugane niba hari izo deha tuzakoraga ibiryo za za ngozi na za izi na bujumbura bizara amafaranga mu cyaro kuko ibyo byabuze transport ibikababorana bikagira gute ibintu nk'ibyo ngibyo ntago bafite ya grow processing iteye imbere ngo babisike babitunganye bagire gute nkizi nganda z'inyange ubona iki ni iki mu bandi mahanga nta hafa ntago bakunda kubigira Kongo ntibigira Burundi ntijyanwa babigira Tanzania ntago bigira urumva aho babigira no kugerageza ariko ntago ziba ziri strong apro group processing ni iteze imbere abaturage kuko ibyahinzwe byongererwa gaciro ibyo tutarabigeho cyo twagamije kuganira biragoye kubona Burundi bagize inzara ibyo kurya munda ese Burundi bafite umugisha wo kugira ibyo kurya burera se burera cyane mu guhinga bateye imbere mu mbuto ibitungurugo ngandura rugo ngenga buko ngusi cyane urumva aka icyo baragikemuye cyereka iyo ari nko drought cyangwa se icyanda cyangwa se izuba ryateye ahantu rikifokaliza ahantu hamwe bafite uko babikemura nabwo ikibazo bafite mu Burundi ni petrol essence igitoro cyabaye igitoro ni sukari barayikeneye ntabwo igitoro we kandi sukari babaye ngenga bukungu mu buryo mwe cyangwa ubundi ni sukari so urumva kandi bamaze imyaka 3 ari muri cyo kibazo kiriya kibazo uzi ko sukari hariya igura 10,000 by'amarundi ubwo ni 5,000 by'abanyarwanda ashobora kuba 7,500 ifaranga ryabo oya ngire ngo ni twe bakoba gatatu ifite amanyarwanda ushaka kugira ngo baguha amarundi ukuba gatatu ayifite ntago bishoboka n'ukuri ntago bishoboka abana nanga mujye mureka ntago ndi ukubeshye ifite 5 ugwa 15 by'amarundi 15 by'amarundi nta kibazo ayo yagura yose urumva ariko rafite ishyiramo rikora bitasusuma rikora isukari nibinyobwa kandi birimo guhenda cyane ka musteri n'ibiki byose abarundi bari ku Ntago se Burundi ni bayifunze. Ntago wayifunga bashobora kuba bakora gakeye ariko bagakora so bafungura uganda nka ruriya. Burundi irafunze. Barayifunze amakuna guyaze. Oya bamwikise. Akuma score. Konje amana. Kusko na irahaba. Konyo mba mbona maboka se kwiso. Nese score nti yabikora muri frame wa ka Burundi. Ahunga kuri bikoresho nti yabihakura. Bafungura uganda nka Burundi bagasigara niki. Kugira ngo rwo bagira gusa. Uzabirebe neza. So rero abarundi bafite ikibazo muri transport kandi rebe iko hari kintu abantu batajya bamenya mu mibano mpuzamahanga ubucuti ni kimwe ariko iyo ubucuti buje nta uzagusagurira kuri peteroli yiwe ndetse rimwe na rimwe iyo ugize ikibazo umuntu muri inshuti ashobora kwishimira ko ubereye umukiriya w'utwe ari Tanzania ntizabasagurira bahora bitwaza ngo ni kwa baba wabo ari Kongo izishimira ko abarundi bwa batuye murongo buvira iyo bigeze kuri levo y'igihugu ntago izaza ngo ihindure amapipeline ibahereze buriya abantu bajye bamenya ko umugabo arigira yakwibura gapfa waba marisi naza turi inshuti ntiwanyu bakiri wanjye kuko nakubakiri wawe urumva hari igihugu bibana neza mu bintu bimeze nka sheshushu n'ibindi bikirengagiza ibindi byabigirira akamaro dutu turofoza nta gihugu cyahahira Burundi kurusha u Rwanda ntibikunda cyangwa nta gihugu cyahaha n'Urundi n'Urwanda kurusha u Burundi kubera ukuntu byegeranye ukuntu bituranye ukuntu bigize gute wava mu Kayanza ukaza butari kunywesha na communication byongera ukaza kunywesha essence urumva wava Bugarama mu imbo y'u Burundi ukaza Bugarama kunywesha abanyarwanda banabigemura kimwe nuko abarundi bazanaga ibyo kurya imbuto n'ibintu nk'ibyo ngibyo ukabona ko ibihugu byombi bifite ikintu bihahombera urumva neza so ntekereza ko no mu rujya n'uruza n'imipaka ikora cyane y'u Burundi yego iyo urwanda irimo yakoraga cyane waba wanemba waba wakanyaru waba n'uwahandi hashoboka hose so rero abarundi bakwiye kurenga mu nyangire sibyo bari kwiye kurenga mu nyangire kuko na Kongo isa nkaho ihanganye cy'amaso n'u Rwanda kandi ibintu byabaye ntigize ufunga umupaka byabayeho nyuma yo gufunga umupaka ntigize ufunga umupaka warabibonye urumva none bafunze imipaka bazi ko ari mu kibazo ibyo bintu ntago ubwiyahuze mufite ikibazo muri gufunga imipaka ahubwo buriya noza afite gahunda niyo gushonjesha abaturage niyo kubakenesha hanyuma se kari kubacunjesha kandi azi neza ko mwaka utara amatoro bazatora kera basigaye bari muri sebutana y'imyaka 7 ngirango ntabwo bakiri muri 5 ariko icyo amatoro se ni umutego ugomba gutega abaturage ukaba witwaza cyangwa ugomba guha serivisi abaturage bagutoreye nayo ibindi kuvuga ko ari kubahemukira kandi azi neza ko amatora yegereje perezida wa sena Gerard Ndabirabe yaravuze
ngo na Rwanda ngo ngabadepite baza kugurisha petrole mu Rwanda kandi imagine urumva ubusa urambwira ngo Burundi bufite ikibazo urumva kiri muri leadership imeze nk'iya munyangire sibyo intero umwe atene niyo yikiriza ariko bakwiye kumenya ko iterabere ry'umuturage n'icyo kintu kize imbere umuturage akaba kwisonga aho kuba kumusonga urumva ariko wowe wari wabona higarire heka moto yawe komeye cyane n'ikibazo yawe ndi buze kuyiposta nandikeho ngo ukuyemiri heso ngaho rero abarundi ni inshuti ya Afrika yepfo nibaje muri petrole abarundi bagiye kwisondeka kuri Sadeke bayikundishwaho nibaje muri sukari ntibikunda akimuhana kazi mvuri hisa urumva imuhana mvuga ni kure yahuri progress matters amagara agiye kubona kazi abarundi bazageza aho ngaho sibyo babone yuko ibyo bagiyemo ntacyo bishobora kubamarira batari kumwe n'imikoranire y'abaturanyi Kongo muri sphere ya West y'u Burundi ubwo mu burengerazuba bw'u Burundi hari Uvira niwo mu gikomeye uhari na Bukavu ntago iri kure aho hantu nta bikorwa remezo bihaba urumva nta kintu bifitiye nabo ndavuga basagura muri Western Tanzania ubwo ni Eastern Burundi ubwo ni puri Kigoma ahana imbibi no Burundi na gace gakenye nabonaga mu nteko ishinga amategeko ya Tanzania ejo bundi barimo bavuga yuko Kigoma ikeneye gutezwa imbere urumva ngo cyane ko aha n'abantu basigaye bakubagura babita abanyamurenge donc umuntu w'ikigoma akaba ari umuntu uri marginalize nabi Dar es Salaam cyangwa abo muri Dodoma na gace nako kagisaba igihugu cyabo gutezwa imbere ku buryo bwihariye so iyo ufite umuturanyi nk'ungo ari usigaranye mu burengerazuba bwawe naba barakenye kubera impamvu zitabaturutseho cyangwa zibaturutseho urasirazuba bwawe nta kintu kihibereye nta n'umugi uri muri uhambaye washyira ku irevo nka za Mwanza washyira ku irevo nka za Arusha wegereye Burundi ntayo nta n'uwegereye Rwanda burya urumva bose ahantu bashobora kugera hafi ni Kigoma ni Shinyanga ni Shinyanga urumva uko ngerageje kureba ibyo nabyo birakonta ufite ubukene bw'ibintu runaka naho muturanye hari muhasabirwa gutabarwa no gushyira abaturage mu kaga ntabwo u Rwanda ari agakiza k'abarundi ariko u Rwanda ni alternative nziza y'abarundi haba mu bijyanye na transport yo ku butaka haba bijyanye na transport yo mu kirere ese waruzi neza buriya ko ibihugu byacu bikigira ikibuga cy'indege kimwe mpuzamahanga cyangwa bitarenze bibiri waruzi ko buriya nubwo mu ndege ho hatazamo amatati nk'ayo ngayo uba ugomba kubana n'igihugu ku backup y'igihugu ufite iba ari ikibuga muturanye igihugu muturanye icyagoma icyabujumbura bujumbura Kigali urumva nk'indege igize ikibazo yajya kugera Kampala rya reka niba nk'indege yagiye South Africa ikagira akabazo tekinike cyo kwitikatira ku kibuga kinini cya Kigali ntawayibuza kuguruka rero nubundi niko bimwe amategeko ameza cyangwa kugwa ariko ndakwereka ko abaturanye bagirana akamaro n'impamvu zabona ko akamaro kajya kabaho niyo kwibigeze ku ndege bibagora na za Uganda arayibonye kuko butaka biragoye ariko wagera mu ndege ngo uzagende so abarundi rero ako nakaciyemo abarundi bakwiye kureka kuguma kwizima no komeza kwigagaza bakamenya yuko diplomasi yabaho urumva ibihugu byashinjanye bishinjanya ariko bikanahahirana cyane cyane ko bose bararahiriye ko abaturage bashyize imbere babatora yego none umuturage yabuze isukari umuturage yabuze icyo kunywa umuturage yabuze icyo ibyo yahinze bibuze isoko amadolari azava hehe kamadovize yavaga ku byo mucuruza yego amadovize yavaga Kigali babandi bagi bujumbura kuruhuka amadovize yavaga y'abakongomani urabona transport ya goma bujumbura yanyuraga mu Rwanda sibyo abanyagoma so abanyamadolari yego bayajyanye kwiruhukira bujumbura cyane buriya bazi ngo bafunze imipaka y'u Rwanda ariko bafunze icyerekezo cyose na Sudani y'epfo buryo na Uganda yatangiye kuburana East Africa yose irabona imipaka ifunze iratuma icuruza bitarenguka ngo bijye iyo bijya fasirama reka nkubwire ngo tuva kuri ino ngingo ntabwo navuga ngo uyishe ntaririrwa turi muri diplomasi ariko abarundi nibo binize ako ni nabyo bazana niguri rero ukwipe ubundi hande krize zimeze kuriya muri Afrika zigaze guhiritse kuko uguhirika abayabonye package cyo gushinga babonye aho ingufu zawe ziri ariko sinzira abaturage essence buzi imyaka 3 bura buri ndakubwiza ukuri ntabwo nabisa ntabwo nahamagara abantu guhirika ubutegetsi ntagara ibyo ariko hagize akantu ka change kaba mu Burundi
Jimbo na madosiye babashyira kuri ya mugabo ari menshi. Ntabwo yaburamo nk'atanu meza meza. Sibyo? Nese abandi ko bataza gukora amafaranga y'ibicupuri y'amaryogo ngo bafate amadorari ahatari. Oya, abarundi bazakosore bave kwizima babane n'abaturage n'abaturanyi bose amahoro. Urumva? Bahahirane. Ndibwira ko bafunga umupaka w'u Rwanda. Ekonomi yabo ntabwo yamana undi mwaka itarazanzamuka. Ntabwo byakunda kuko buriya bafunze umupaka w'u Rwanda n'uwa Uganda ubigenderamo n'uwa Norukivu ubigenderamo sibyo n'uwa Sidi Sudan ubigenderamo ubwo rujya n'uruza ntabwo rwakora none se urambwira ngo umunyasudani yepfo ushaka kujya Burundi ajyanye kamwe ayinyuza muhe muhanda mari yayinyuza hese nyine yayinyuza he bantu bagiye baca bugufi bakareka ibyo baca bugufi bakamya ko kuba ku isi ni ugusayidirana ngira ngo wabyibone ku rugero natanze wabonye ko ni gare isigaye iheka moto kuba ku isi ni ugusayidirana ntuzi yamera ngo ngiye ngo ndakaze ngo ngiye ngo ndi moto ngo mfite moteri ngo ngenda n'ahaterera ngo we ngo igare ngo nacyuvuze imbere yanjye aho yari kizagira ngiye igare ukankenera sibyo so rero kuba ku isi ni ugusayidirana reka tunasoreza aho ngaho dusoza rero tubibutse ko twari turi kumwe na Shalom Sport Equipment igira ibikoresho byose bya sporo ikorera hano Godiyari mu mujyi wa Kigali neza neza yugo yuri kuva Remera urenga gato kuri hotel bita Grand Legacy ni yuri kuva Sonatibe ugo ni ku cyapa cya mbere bisi zihagararaho ukimara kurenga iriya kaminuza nyine ya UTB uburi kuzamuka mwakora kuboko iherereyemo ikindi tubibutse ko twa turi kumwe na La Pet Technology icuruza mashini nziza cyane mashini utasanga ahandi mashini zirimo iza HP iza Makabuku iza Lenovo iza Dell izo mashini rero wasanga mu mujyi wa Kigali rwose kandi rwo kwa Makuza munsi inyubako ya Simba mu mujyi akaba atanga amahugurwa ku byifuza abantu bashaka kujya kwihugura ku bya mudasobwa bakaba intiti ameza abiri yonyine arahagije bakahita baguha certificat nawe ukaba intiti agira promotion na top up aho ushobora kuzana mashini yashaje bakaguha inshyashya wongeye amafaranga make ikindi kandi nuko bagira serivisi yo guhemba abantu babazane bakiriya iyo uzanye umukiriya nyamuneka baguhemba amafaranga ari hagati y'umbi 10 na 20 byishimwe ngaho nawe utambuka wasanga umujyi cyangwa wamage kuri 0788 913 963 ni 0788 913 963 tuba turi kumwe na Mama Africa Online Shop uyu we yabazaniye amavuta meza amavuta y'abagore n'abagabo arinda uruhu rwawe gusaza atuma uruhu rwawe ruhora rumeze neza akurinda indwara z'uruhu ibiheri kugira ibintu kasanga mu maso warahindanye wazanye ibibara byinshi hoya yo rero iyo wisiga n'amavuta atuma urugero uruhu rwiza cyane ugahora rumeze neza ubengerana ikintu uko agufitiye imiti nanura ayo mavuta ariko by'umwihariko mbanze mvuge ku mavuta amavuta aturuka mu Buraya aturuka mu Faransa aturuka muri Hollande aturuka muri Belgique azwi nka producer Marque ikintu uko afitiye imiti nanura abantu mwabaswe n'umubyibuho imiti nanura arayigira kandi yizewe imiti yemewe mu Rwanda kuko urumva hari itizewe n'ibiti bicupuri ariko mu Afrika afite imiti nanura yizewe kandi yemewe mu Rwanda ikindi nuko acuruza ibitenge za baze ziva muri Mali agira ibitenge bya Hollande Gra Hollande Super na Grasperi izo bita za waxi ziba zihari ibyo byose rero n'ahandi wabikuru sibyo kwa Afrika Online Shop muhamagare umurangurire niba ushaka kurangura muntu uri mu Rwanda muntu uri Bujumbura muntu uri Kampala muntu uri Dodoma Dar es Salaam muntu uri Goma muntu uri Kinshasa niba ushaka kurangura rwose fata ino nimero ni umubyeyi ubuntu mpamagari akohereza umuzigo wawe uzakugeraho mu gihe cy'ibyumweru bibiri gusa kandi uba wishyuye igice ikindi gice ukishyura umuzigo wakugezeho fata ikaramu wandike cyangwa telefone wandike akamenyetso ko guteranya 31 638 0 40 90 iyo ni nimero ya Mama Africa ubundi umubwire nawe akohereze ibyo ukeneye byose ngayo nguko mujye amahoro y'Imana weekend nziza David Mashana wanda gushimiye
nanye ndagushimira n'abadukurikiye bose uko badahari ntacyo twadukora hangaha yego baje baduha n'ibyifuzo mu makomantere batubaze dushaka kumwanya wo kubasubiza yego twavuze ko tuzatunabaho umurongo bakaduhamagara mu minsi iri imbere ibyo byose bujya ntago wazanga uvuge wisarange batagukurikiye kandi mbona batanga amakomantere meza ameze neza abatukana si benshi ariko ibyo byose ni sawa bagira ibihe byiza rero.